Ndagira mbabwire yuko umutekano wo mu muhanda ni ikintu gihangayikishije polisi cyane, kubera ko iyo tubona impanuka za buri munsi, tukareba impanuka ziba ku rwego rw'isi, polisi ifite inshingano mu rwego rw'amategeko, mu rwego rw'inshingano zayo yo kugira ngo ibungabunge umutekano w'Abanyarwanda bakoresha umuhanda. Ibyiciro byose, kuva wamenya kugenda mu muhanda uri umwana kurinda uri mukuru cyangwa se utwara ikinyabiziga, polisi ifite inshingano zo kukurindira umutekano. Ariko abantu namwe mukoresha umuhanda cyangwa natwe dukoresha umuhanda tugomba kubigiramo uruhare. Ndagira ngo mbabwire ko ishami ry'umuryango mpuzamahanga ryita ku buzima cyangwa se WHO rivuga yuko buri mwaka abantu 1,350,000 bahitanwa n'impanuka buri mwaka. Icya kabiri ni uko impanuka ziri ku mwanya wa 8 ku isi mu guhitana abantu benshi, zikaba ziri ku mwanya wa mbere ku guhitana abantu bafite imyaka hagati y'imyaka 5 kugeza ku myaka 29. Abantu rero bari hano bafite imyaka 29 kugeza ku myaka 5, dufite uruhare rukomeye cyane mu kwirinda zino mpanuka, dukoresha neza umuhanda, tworoherana mu muhanda, tumenya uburyo tugenda mu muhanda, twubaha amategeko, twubaha amabwiriza n'inzego zishinzwe kubahiriza ayo mabwiriza. Mu bihugu byacu bikiri mu nzira y'amajyambere, ndagira ngo mbabwire ko nubwo bifite imodoka 1%, ariko ku rwego mpuzamahanga izo modoka zigira uruhare inshuro 3, zikubye inshuro 3 mu guteza impanuka. Ibihugu byacu bigira uruhare inshuro 3, zikubye 3 mu kugira impanuka nyinshi ku isi. Ikindi ni uko mu Rwanda byibuze abantu 5.2 mu bantu 100,000 bahitanwa n'impanuka. Aha rero nagira ngo mbabwire ko buri umwe wese bimureba. Iyi mihanda dukoresha ntabwo ari ukuyigendamo gusa, ifite amategeko ayigenga n'uburyo bwo kuyigendamo, uburyo ugomba gutangira gukandagira feri kugira ngo utegere ikindi kinyabiziga. Iyo habayeho ibihe bidasanzwe cyangwa se urgence, formule ni speed kugabanya 10, gukuba umuvuduko ugabanyije 10 kugabanya 2. Iyo ugendera kuri 40% cyangwa se ibirometero 40 ku isaha, utangira guhagarara inyuma imbere ikinyabiziga kiri imbere yawe, byibuze hagati y'ikinyabiziga n'ikindi hari metero 16. Iyo ugendera ku muvuduko wa 60, ibirometero 60 ku isaha, utangira guhagarara ari uko ufite hagati y'ikinyabiziga cyawe n'ikindi harimo metero 36. Iyo umuhanda unyerera, imvura yaguye, byibuze iyo ugendera kuri 40, ibirometero 40 ku isaha, ugomba guhagarara hagati harimo metero 27. Ubwo urumva ko hiyongeraho 10, hafi 10. Ndagira ngo mbabwire yuko buri muntu waje hano afite ububasha, afite inshingano zo kugabanya impanuka zihitana abantu, zikangiza ibintu. Ndagira ngo rero mbasabe mu izina rya polisi ko uko muri buvana aha amasomo mwize mwaje gusenga ajyanye no kubaha Imana no kubahiriza amategeko y'Imana, ibi nabyo tubigishije bijyanye n'umutekano wo mu muhanda muyafate nk'amategeko, kubera ko ari mu mategeko y'igihugu. Mbifurije kugerayo amahoro murangije gusenga.